n'Abagiriki bose batuye mu Efeso bose baterwa n'ubwoba, kandi izina rya Yesu rishyirwa hejuru. mu mukomere mu mashyi. ubwo mperuka hano nabashuhuje, ariko mbasezeranya ko nzagaruka nkababwira Yesu. rero uyu munsi ndashaka kuvuga Yesu. hari abantu benshi tuziranye bakomeye, hari n'inshuti zanjye, hari n'abangiriye umumaro, hari n'abo tuvukana baracyariho, hapfuye umwe wenyine mu bantu tuvukana. bashiki banjye baracyariho na mukuru wanjye baracyariho. hari n'abantu bakomeye rwose bagiye bama amafaranga, menshi. hari n'uwampaye inzu. ntabwo uyu munsi ntabwo aribo nshaka kuvuga, ndashaka kuvuga Yesu. Haleluya! ndashaka kuvuga Yesu. nubwo bashobora kuza mu buhamya, ariko baba bitwikiriye Yesu. ntabwo aba ari bo nshaka kwamamaza. uyu munsi ndashaka kwamamaza, ndashaka kuvuga Yesu kandi w'i Nazareti. iri zina Yesu mu isezerano rya kera ntabwo bavuga Yesu. mu itangiriro bavuga marayika w'Uwiteka inshuro 6 gusa. mu itangiriro ni Yesu baba bari kuvuga. mu bindi bitabo bakavuga marayika w'Imana, hagakurikiraho marayika, ntihagire ikindi kintu bongeraho, cyangwa abamarayika. ariko aho uzasoma marayika w'Uwiteka cyangwa ugasoma marayika w'Imana, haleluya, azaba ari Yesu bari kuvuga mu isezerano rya kera. rero naho yagendaga akora iby'imbaraga, agakora imirimo n'ibitangaza, akoresha ibimenyetso. abantu ba mbere yabatabaraga yihinduye igitare, akabwira Mose ngo nagikubita inkoni, yagikubita inkoni kikavamo amazi bakanywa. cya gitare yari Yesu. uyu munsi wa none rero inkoni yacu ni ukwizera. iyo tumwizeye tubona amazi natwe tukanywa. Bwana sifiwe sana. hanyuma Abisirayeli nabo yagiye abana nabo mu buryo bw'ibimenyetso n'ibitangaza. nijoro ngo yabajyaga imbere ari mu nkingi y'umuriro, ku manywa akabajya inyuma ari inkingi y'igicu, cyangwa se ku manywa yabajyaga imbere ari inkingi y'igicu, nijoro inyuma ari inkingi y'umuriro. iriya nkingi yabaga ari Yesu. Yesu nashimwe. iriya nkingi yabaga ari Yesu, na kiriya gicu yabaga ari Yesu wabatabaraga. iyo yahagararaga nabo barahagararaga, iyo yagendaga nabo baragendaga. Bwana asifiwe sana. rero mu isezerano rya kera nuko yiyerekanaga, nuko yavugaga mu buryo bw'ibitangaza, ari marayika w'Uwiteka, ariko agakoresha ibimenyetso n'ibitangaza. abantu b'Imana bakuzura imbaraga, bakuzura umwuka wera, ariko yabajeho. uyu munsi wa none rero ntabwo atuzaho gusa, ahubwo yatujemo, atwuzuramwo. uri muri twe aruta uri mu bisi. iri zina Yesu biravuga ngo ni umukiza. mu rurimi rw'Igiheburayo biravuga ngo ni Yoshua, umucunguzi. Bwana sifuwe sana. iri zina rero ni izina ryahawe abantu. marayika yabwiye Mariya na Yosefu, arababwira ngo umugiye kubyara umwana w'umuhungu, uwo mwana w'umuhungu azaba yitwa Yesu, azaba yitwa Emanueli. bahawe izina batarabona umwana.
Yesaya na Mika mu isezerano rya kera baramuhanuye hashira imyaka 700 ataravuka, bavuga imirimo azakora, bavuga amazina ye, ngo duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa umujyanama, data wa twese, Imana ikomeye, Emmanuel, bisobanurwa ngo Imana iri kumwe n'abantu bayo. Imana ishimwe. Haleluya. Ngira ngo rero uyu munsi tuvuge Yesu. Abanyabwenge cyangwa abashakashatsi mu gusoma bavuze yuko iri zina Yesu muri Bibiliya cyangwa no mu bindi bitabo bivugwamo inshuro 198. Izina rya Yesu avugwamo inshuro 198. Amazina ya Yesu ni 198, kandi buri muntu amwita nawe izina. Agiye bongeraho amazina ye yaba menshi, kuko nka Dawidi yaravuze ngo izina rye ni ya. Nawe ufite iryo wamwise, na buri muntu afite iryo bitewe nuko wamubonye, nawe ufite iryo wamuhaye. Ariko Yesu afite amazina 5 Bibiliya igenda igarukaho y'ingenzi y'umurimo. Izina rya mbere ni Jambo w'Imana. Mbere na mbere hariho Jambo. Jambo uwo yahoranye n'Imana mu byaremwe byose, nta na kimwe kitaremwe nawe. Rero iri zina Jambo w'Imana ni izina rikomeye, kandi naryo ni izina rya Yesu risobanura ubumana bwe. Imana ishimwe cyane. Izina rya kabiri ni Emmanuel. Yitwa Emmanuel, bisobanurwa ngo Imana iri kumwe n'abantu bayo. Nukuvuga ngo iri zina rihagarariye ubumana mu bantu. Yesu yitwa Emmanuel. Izina rya gatatu yitwa Ntama w'Imana. Ntama w'Imana turanitiranwa buriya itorero rimwe mu mazina y'itorero ni intama z'Imana. Mwari mubizi? Rimwe mu mazina yacu turi intama z'Imana. Yesu rero ni izina, nimba ari intare akaba yitwa Riyo, natwe twitwa ba Riyonso. Muri kubyumva? Turitiranwa, tuva indimwe. Rero rimwe mu mazina ye yitwa Ntama w'Imana. Hari ahantu ryumvikanye cyane mu isezerano rya kera, igihe Aburahamu Imana yamubwiraga ngo najye kumuha umwana we Isaka akunda w'ikinege, ngo aramufata aramuzamukana amujyana ahantu agiye kumutambira, ajyana inkwi, ajyana umuriro, ajyana inkota, ariko nta gitambo afite. Bageze mu nzira bagenda, escort ze cyangwa bari kumwe nawe arababwira ngo nimusigara aha ngaha, njyane n'uyu mwana tujye gutamba igitambo, turaza kubagarukaho. Ageze imbere umwana we aramubaza ati, ariko se papa, ko ndeba inkwi nkabona umuriro n'inkota, igitambo kiri hehe? Yaramenyereye iby'ibitambo. Ise aramubwira ngo mwana wanjye, Uwiteka ari bukibonere. Ariho havuye ririya jambo rivuga ngo ku musozi w'Uwiteka igitambo kizabonwa. Ariko mukuri kwa Aburahamu nta kindi gitambo yari yizeye yari afite uretse uwo mwana yari agiye gutamba. Gusa yari yizeye ubushobozi bw'Imana n'imbaraga z'Imana. Aravuga ati ndamwica, nindangiza kumwica Imana iramundi mwana umeze nka Isaka kandi ndamumanukana ku musozi. Yari afite kwizera rero ko mu rwego rwo hejuru. Ngo ahagere rero aracana, ashyiraho inkwi, arangije ashyiramo umuriro, arangije afata icyuma, ahita afata wa muhungu we, ubu ni wowe ngiye gutamba. Mugase ko wari wambwiye ngo Imana iri bwibonera igitambo, none ukabunyishe kandi nta wundi mwana uri mu rugo. Ubu se uranyicira iki? Birumvikana ko umwana yagerageje kuvuza induru no gusaza imigeri no kuvuga amagambo menshi, ariko yari yamaramaje kumuha Imana.
ariho havuye rya jambo Imana. Niho hantu hambere Imana yirahiye muri Bibiliya. Irarahira, iravuga ngo ni ukuri Aburahamu, mbonye yuko nkunda. Irirahira ngo kubw'iyo mpamvu nanjye nzaguha umugisha. Yaravuze ngo ubwo ngenjeje utya nunyima umwana wawe w'ikinege, ndirahiye yuko nanjye nzaguha umugisha. Ujye ureba ukuntu ugenza Imana, jya ureba akantu ukora gakomeye ku buryo Imana mbese uyinegekaza mu mutima, nayo ikumva uyikoza ahantu, ikumva uyikoza ahantu ku buryo biyitera kugira ikivuga ivuganye nawe. Umukecuru yigeze gutanga amasenge 2 agiye kuyatura, niyo yari afite ngo imbere n'inyuma mu iteraniro ry'abantu benshi. Yesu ngo arimwo arangira aravuga ati nubwo amenya byose akaba areba mu mutima, n'ikiri mu ntoki akakibona, ntandenganye niyo nari mfite imbere n'inyuma, ariko sinava mu iteraniro nanjye ntamuhaye kuko nzi ko nanjye yangiriye neza. Ngo aragenda yapfumbatije ashiramo n'amaboko yombi, ariko ngo icyo yarakoze ngo gihagurutsa Yesu. Ngo arahaguruka muvugira mu iteraniro ngo mubyeyi, ngo icyo ukoze kinkoze ku mutima. Muzajya mukora ikintu gikora Yesu ku mutima, nibwo azabaho umugisha. Kandi mutabajije abantu. Yesu ashimwe. Haleluya. Arangije rero, Imana ngo ibona ko yamaramaje kuyumvira, kuyubaha, kuyikunda, kuyizera no kuyikorera. Iravuga ngo nanjye ahangaha ngomba kugaragara nk'Imana yatanze umwana, ntabwo nshaka kongera kumunyaga icyo namuhaye. Icyakoze yamumpaye, yanamwishe, ariko aramusubizayo nk'uko yabyizeye. Ngo Imana ihita imubwira ngo Aburahamu, marayika ngo ahita amubwira ngo Aburahamu, Aburahamu, wikoze umwana wawe inkota, wikwica umwana wawe, dore ngo uriye umwana w'intama uzirikiye mu gihuru, ngo uriye ufite amahembe. Kiriya gihe byasobanuraga Yesu uzacungura abantu, uzajya ku musaraba, uzabambwa, uzaba igitambo kizima. Arangije umwana w'intama aba arabonetse. Rimwe rero mu mazina ya Yesu ni umwana w'intama. Ryongera kuvugwa na Yohana avuga ngo umwana w'intama w'Imana aranesheje, gishyitsi cya Dawidi, ntara yo mu muryango wa Yuda, ngo uriya aranesheje ahawe. Rero ndagira ngo babwire, aje rero nawe arongera aravuga ngo intama zanjye zumva ijwi ryanjye, ndazizi nanjye ziramenya, nziha ubugingo buhoraho. Ndagira ngo nkubwire, abantu bizeye Yesu bazi n'ijwi rye. Ikintu akora bwa mbere iyo umuntu agikizwa, iyo umuntu akihana, amara igihe amwigisha izina rye, amwigisha amwiyereka, amwibwira, amwumvisha uko avuga, ku buryo utazamwitiranya n'andi mazina yose. Yesu nashimwe. Izina rya kabiri ni Kristo Mesiya. Ya kane, Kristo Mesiya ni izina ry'akazi. Iri zina ni izina rifite titre, ni izina ry'umurimo. Bivuga ngo Kristo ni izina rihagarariye igikorwa. Mesiya, Kristo Mesiya, Kristos Mesiya ni izina ry'ubutambyi. Yesu ashimwe. Biravuga ngo Kristo bisobanura ngo ni uwasizwe. Niko bisobanura, ni uwasizwe. Naje mbabwira ibyo yasigiwe, ni uwasizwe. Rero iyo babise abakristo, namwe baba babise abasizwe. Kristo yasigiwe ubutambyi, asigirwa ubwami. Ni ukuvuga ngo natwe turi abami n'abatambyi. Bwana sifiwe sana. Twebwe dutamba ibitambo by'umwuka byo mu isezerano rishya. Dutamba umutima umenetse. Iyo
Imana ibona mu mutima wawe ikabona waramenetse, warashenjaguritse, inezererwa icyo gitambo cy'umutima utari mu ibyaha, tugatamba umubiri. Imibiri yacu ikwiriye kuba ibitambo bizima byera bishimwa n'Imana. Nuko ndabinginga bene data ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana, niko kuyikorera kwanyu gukwiriye, kandi ngo nimwishushanye n'abikige ngo ahubwo muhinduke rwose. Yesu nashimwe. Gitambo cya gatatu nugushima Imana. Bibiliya iravuga ngo mujye mutambira iteka ibitambo by'Imana ari byo mbuto z'iminwa ihimbaza izina ryayo. Iyo muririmba, iyo mushima, iyo mutanga ubuhamya, iyo muvuga imirimo y'Imana, muba muri gutanga igitambo cyishimwe, kandi icyo gitambo iyo tugikora dushingiye kuri Yesu, Imana iranezerwa, Imana ishimwe cyane. Igitambo cya kane ni icya kane. Igitambo cya kane nukwera imbuto. Nukwera imbuto tuvuga ubutumwa. Niwo Paulo yavuze ngo yuko nkwiriye kuba umukozi wa Yesu mu banyamahanga wo kubahindura abatambyi, kugira ngo abanyamahanga nabo bahinduke abatambyi bo gukora umurimo w'Imana. Iyo turi kuvuga ubutumwa twera imbuto turarika abantu, ni ukuvuga ngo tukabazana mu nzu y'Imana, tuba tuzanye igitambo mu nzu y'Imana, hanyuma cya gitambo kigahura n'umwuka wera, kigahura n'ijambo ry'Imana ariyo nkota, kigahura n'umuriro, hanyuma nacyo kigataha gikijijwe, gihambiriwe n'imigozi y'urukundo, nacyo kibaye umutambyi. Cyaje ari igitambo, gitashye ari umutambyi. Igitambo, ibitambo ndabirangije. Nasobanuraga iri zina rya Kristo Mesiya. Izina rya gatanu rero ari naryo ndi kubabwira, ni izina Yesu. Izina Yesu. Amazina yose aribagirana, kereka izina rya Yesu rizahora rimurika mu ijuru. Yesu niwe zina ryiza, Yesu niwe zina rihebuje, riruta ayandi yose yo mu isi, rifite imbaraga zo kudufasha, ridukiza ibyaha byose, ndetse no mu mwijima muri iyi si, rimurika nk'inyenyeri, rimpa amahoro, rimpa n'ubutwari, ndetse no kugeza gupfa. Yesu niwe zina rihebuje, riruta ayandi yose yo mu isi, rifite imbaraga zo kudufasha, ridukiza ibyaha byose. Amazina yose aribagirana, keretse izina rya Yesu rizahora rimurika mu ijuru. Yesu niwe zina ryiza, Yesu niwe zina rihebuje, riruta ayandi yose yo mu isi, rifite imbaraga zo kudufasha, ridukiza ibyaha. Haleluya. Yesu niwe zina ryiza. Hari andi mazina ateye ubwoba, hari andi mazina akomeye, hari andi mazina yakoze ibindi bintu bikomeye, ariko izina rya Yesu rirayaruta. Rirayaruta, izina rya Yesu rirayaruta. Iby'isi Yesu yabinkuyemo, kubw'amaraso ntibinkanga ubu, nunamye imbere y'umusaraba, Yesu yanyejeje de mu maraso ye. Ye nkunda, ye nkunda, umukiza wanjye yanyiguriye i Gologota ku giti. Ye nari impumyi arampumura, ye nari intumbi azaranzura, imwumva yo mahoro Yesu yampaye. Haleluya. Nari nazimiye mu byaha,
ndimbata y'ishari n'inzangano, umunsi w'amateka nkutinya, angirisha amaraso ku musaraba. Yenkunda, yenkunda, umukiza wanjye wanyiguriye igorogota ku giti. Haleluya! Ubwo ndi kuririmba ubuhamya bwanjye, ari iriya ndirimbo, ari n'iyi ngiyi, jyewe mba ndi kuvuga ubuhamya bwanjye. Hari igihe cyageze amazina ateye ubwoba arampagurukira, amazina akomeye arampagurukira, ahagurukana inkota zikomeye, ahagurukana imbunda, ahagurukana impiri, ahagurukana umuriro, arampagurukira anyambika ubusa, ariko ngenda ndirimba ngo izina rya Yesu rirabaruta. Haleluya! Ndi kumwe n'ayo mazina yarakomeye, akomeye. Baranjyana bangeza ahantu ku iseta, bambaye ibintu byicana. Iryo zina rirampumuriza, rirambwira ngo mwana wanjye, no mu rupfu turabana, kandi nakubwiye yuko utazapfa. Iki gihe uzankorera mu gihe kizaza. Humura, ndi kumwe nawe, uhumure, ndabana nawe. Tugera ku iseta, benshi cyane mbese bankubise, banyambitse ubusa, bashwanyagurijeho imyenda. Ngenda mbwira Yesu ngo akire ubugingo bwanjye, ariko nawe akajya mbwira ngo ubugingo bwawe buracyari buzima, ndi kumwe nawe. N'Uwiteka Imana bifite imibiri byose, nta na kimwe kinkanga, nta na kimwe kibasha kunanira. Mwana wanjye humura, ibyo nakubwiye ndabisohoza. Hanyuma bamanika imbunda zanga gusohora amasasu, bamanika impiri zanga kumanuka, inkota zanga kumanuka. Wagerageje kuntera icyuma yaraciteye, aracitera mu kuboko kw'ibumoso, musaya abagiteye mu kuboko kwe kw'ibumoso. Muri kubyumva? Nuko tuvuga ibi bintu ngo umuntu ngo agaruye, tuba tuvuga imbaraga z'Imana, kandi zizahora zigaruka, kuko buri muntu avuga imbaraga naho yaziboneye. Niwo umuntu azivugira. Barasigana, umwe akajya abwira undi ngo tema, undi ngo rasa, undi ngo kubita. Nta mpongano y'umwanzi, biranga kugeza igihe bongera baramfata, dusubira nayo ngo bajyanye kunshyira undi muntu wari ushinzwe kubaga inda z'abantu batwite. Utaragiraga impuhwe, utaragiraga isoni, utaragiraga ubwoba, nta kintu cyamubuzaga kwica umuntu na kimwe kibaho. Bamungeza iruhande rero, arangije ndanga kuvuga amazina y'abantu b'Imana, arangije afata inkota gutya, agira ngo mbese yimanurire mashishimure. Nabo bagose hano n'imbunda ngo ntirukanka. Arafata, arangije ukuboko kwe nawe kuguma hejuru, ukuboko kwe nawe kuguma hejuru. Arangije aravuga ati iki ni igiki ko numva nanjye kucica binaniye. Bakeka ko ndi umurozi, bakeka ko mfite ubumaji, uburozi. Barangije arampirika, aravuga ngo genda uzagwe ku bandi. Umusirikare wari ubayoboye, umujepe, ahita yaruma imbunda. Bose arababwira ngo amaboko hejuru, mwese amaboko hejuru. Bari bari kumwe nawe ari mu babayoboye baje kunyica, ngo mwese amaboko hejuru, abatunga imbunda bose, mwese amaboko hejuru. Muretse ngira ikintu mvuga kuri uyu muntu. Murabona aho tuvuye, twiriwe tuzenguruka kumwica byanze, mwese habuze n'umwe umwica, n'uyu tumuzaniye ntamwishe. Ndatangaje, ndavuze ngo mumureke, ntazagira umuntu umwica, kandi uzamwica iwe imiryango ye tuzayirimbura. Nimba rero mutamwishe, nimumureke abeho. Aratangaza, aravuga ngo icara ahangaha, ndabizi n'ubundi abo muri iyi karitsiye ntibakwishe, natwe turagiye. Umuntu uzakwica azapfurupfuru. Nituvuga izina rya Yesu, nimukagira ngo ni ibintu by'ibipene, ni ibintu bya daperi, ni ibintu by'abarokore, ni ibintu byo mbese byo gushyushya ngo muzongere mu ntumire. Oya, uwo mvuga n'uwo nabonye, n'uwo numvise, n'uwo
w'intoki zanjye zakozeho mukoraho ndamwumva, numva guhumeka kwe, numva imitsi ye, numva amaraso ye, namukozaho ndamupfumbata, turavugana. Ntabwo rero ari ibyo ndi kwigana bavuga butumwa. Arangije baragenda, icyakoze havamwe umwe yumva mbese arasebye, aragaruka asanga ni kubwira umugore bari bicaje hariya twite bagiye kumwica. Avuga n'uriya mugore mwubwirije byibuze akagenda akijijwe, byibuze nazabona umunyago. Ndagenda musanga ndamuganiriza, namubwira nti rero nimba udafite amasezerano no kubaho mwayange, reba ukuntu wiyeza wihane, hanyuma byibuze ngusengere, ariko byibuze nunapfa ujye mu ijuru kuko barakwica. Mu gihe ntaramusengera, indi nterahamwe irarakara ihitiza atari ku kintu harya ngo kukwica, harya ngo byanze. Ati hagarara ureba hariya. Ndahagarara arangije arapfukama ngo ndase hano mu gatwe k'inyuma. Arandasa isasu ararirekura, nanjye numva ndapfuye. Mpita ntambuka nangira kujya mu ijuru, kandi ubwo ntiya isasu ryafashe hano ku rutugu ritwara ijaketi, rirarishwanyaguza, ariko Imana irinda ukuboko. Ngewe rero nkabanzi yuko napfuye kubera ukuntu yandashe n'urusaku rw'imbunda n'ukuntu yari yarakaye. Ngenda nzi yuko ndi kujya mu ijuru, ndagenda nzi ko mbese napfuye, ariko nareba nkabona ndacyari sejemu, nareba nkabona ndacyari Gikondo, nkabona ibi, ariko nkumva napfuye. Ariko ijwi ry'Imana no mu rupfu riraduhumuriza, rirakatubwira ngo ndacyari kumwe nawe, humura mwana wanjye. Aragenda ageze nko muri metero 200 baramurasa, ubura bamujyanye kwa muganga n'igifuba bitwaye hano cy'icyatsi kibisi. ubura bubari icyatsi kibisi, baramutwara kwa muganga. Muri kubyumva? Imana irambwira ngo ndabana nawe, ndi kumwe nawe, humura. Aha ngaho uzahakorera umurimo, uzahavugira ubutumwa, humura mwana wanjye. Imana Yesu ajya duhumuriza aho abantu batari, ababyeyi, abavandimwe, inshuti, bene data, abakozi, aho batari byakomeye. Ubona uri mu mazi abira, ajya gusanga mu mazi abira, nk'uko yasanze Saduraka, Meshaki na Abedinego, akabasanga mu itanura ry'umuriro. Nk'uko yasanze Daniyeli mu rwobo rw'intare, ajya dusanga mu itanura no mu rwobo rw'intare. Nta wundi muntu uri budukiza, akatubwira ati mwana wanjye ndi kumwe nawe, humura ntutinye. Iryo jwi ukaryumva. Ubwo undi abona bakoresheje intwaro mbese z'amafuti. Aramamagara ati ngwino hano, ati banguka. Ndagenda nawe mbese afite grenade, ndagenda navuga ati mwami Yesu komeza bane napfa umfashe nge mwisho. Arayipfundura nkahariya ku kibambasi, arayipfundura, agira gutya, arayipfundura, arayinera. Aho kugira ngo igende iramuturikana, yanga kugenda, grenade yanga kuva mu biganza bye, iramuturikana, iki cyose iragishwanyaguza. Abantu barambwira ngo yewe mwambwirukire ngo Imana iragutabaye, ariko nk'ubu murokore baramushakaho iki koko? Ko Imana ishaka ko yiberaho, nk'ubu baramwicira iki? Arangije igihe wari ufite ibiringiti, muramu wanjye yakoraga muri ambasade y'Abakanada, baramuhaye ibiringiti byo gufasha abantu. Mu rugo hari ibiringiti, nagenda nzana ikiringiti ngo bamujyane kwa muganga, yenda azapfe yihanye, cyangwa se nakira azamenye ko ndi mu bantu badaterwa grenade. Zamubwirize. Bamujyanye kwa muganga, niho yapfiriye. Iryo zina uwo twabonye. Erega mujya mumuvuga, mumuvugiraho mwamuboneye, mumuvugiraho mwamwumviye, mumuvuga ibyo yabakoreye, muvuga urugendo mwagendanye, muvuga ubuhamya bwe. Nimugatinye kumuvuga, mujya mumuvuga ni wenda mupfeho. Ubutinye iki se nguru umukobwa nguri iki nguru ufite fiance, aramaze fiance ni Yesu. Cyo muvuga ati ngiye kuvuga Yesu, gutya bese umuvuga uti wikwedura umuvuge ibintu ujye umuvuga uhumirije, yenda tareba abantu
ariko umuvuge. Apana kandi umuvuge wumva ari Yesu nta bindi bintu uri gukorera. Hari abantu bavuga Yesu ariko akamuvuga yumva hari ibindi bintu ari gukorera. Yumva hari ibindi bintu ari gushaka mu bantu. Yumva hari ibintu ari kugira ngo ku buryo aranakubwira ngo aragutabaye atagutabaye kugira ngo akwigarurire. Oya jya uvuga Yesu uko yagutabaye uretse kubesha abantu ngo agiye kubatabara kandi urwaba rutaraza. Azamwizera humura. Yesu, iri zina Yesu rirahambaye. Kristo Mesiya rirakomeye. Igize gute? Aho muri quartier ndahaba icyakoze baranyuzuye uburyo bwo kutanyica. Baravuga ati tugende. Ibyo basahuraga byose bakabinkorera. Ubwo nirwaga nikoreye imitwaro nk'ibiro nka 70 50 nabitura ijosi ryatebeyemwo nkananirwa kurikuramo. Barashifonye baranyishe baranegekaza ariko Yesu aravuga ati nzakomora nta kibazo uretse umugongo navanyemo ariko igihe kimwe ijoro rimwe riramanuka marayika arankiza umugongo nawo arawukiza. Ndi mu bantu bakize indwara zikomeye natewe n'amateka. Nazo nta mwanya afite wo kuzivuga ariko yankijije indwara zikomeye. Aherukiye ku mutwe w'ejo bundi yankijije nari maranye imyaka 15. Arawunkiza mvuye kwigisha muri rancha wa mu Gakinjiro nkora n'umuhanuzi ati ndashaka kugusengera uwo mutwe wawe. Nise mu muhanda urawusengera gute? Ati ndawusengera. Ati nimba urwaye tipfukama nimba udashaka genda. Ariko nari nashize hano ari ibisebe ndi kumva ndangije nkurura intebe muri kazi nicara harya ku rubaraza ngaho se kandi umusitari ahantu hose hari mu mujyi babanze bavuga ati pastor ze noneho bigenze gute ko tureba bari kumutsindagirira mu muhanda. Arasenga umutwe ukira numva. Kuva icyo gihe umutwe wakize numva. Umwaka ugiye gushira ntabwo ndongera kunywa ikinini cy'umutwe. Nagiye gusezera muri farumasi. Nari mfite farumasi inankopa ngeze ku rwego bankopa ibinini. Njya gusezera ndababwira ni ntabwo nzongera kugura ibinini by'umutwe. Imana yankijije umutwe numva. Barambura Imana ibiganza baravuga ati Imana ishimwe nimba wa mutwe wawe wawukize. Rero Yesu twaramubonye ntabwo ari ibintu byo kucyatsa. Twaramubonye mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'iterambere. Twaramubonye kandi twamuvuze igihe kirekire tuyobowe no kwizera gusa nta kindi kintu turi kubona. Tuvuga ngo ni wenda tumere nk'abasazi. Batwita n'abasazi bavuga turi hano umusazi byararangiye. Banyitaga byararangiye. Yewe nageze hano mu mujyi muri 85 i Kigali. Nkizwa muri 91 kandi nahagurukanye impano yo kuvuga ubutumwa. Mvuga ubutumwa u Rwanda ndarurangiza mfata n'Ubugande na Kenya n'u Burundi. Naramubonye rero ntabwo ari ibintu by'ibipapirano jewe. None se wagize ngo ntuye hano, wagize ngo ntuye aha ku Muhima ariho mvuka ku Gikongoro. Mvuka ku Gikongoro ruguriri ariko ntuye ku Muhima. Kandi kwatura ni uburyo bwo kugira ngo negera akazi mu mujyi. Ntabwo rero nkora Kabuga je nkora mu mujyi. Ngewe ni mu mujyi nkora. Ariko ni mu rwego rwo kumubona, ni mu rwego rwo kunyiyereka. Nta nugira ngo ni ibindi. Yavuze ati nzakwiyereka, mwiyerekera aho wumva ushaka kumbonera. Ndamubonera rero hanga. Guse muragira ngo mbabwire Yesu gute. Rero nza numva ndi mu buvuge nahagara hano numva kumuvuga byananiye ngavuga sinzi nimba mwumva izina muri kuryumva sawa nimba muri kuryumva kuko ndashaka kumuvuga iminota irangire rwose kandi muvuze. Haleluya. Rero ngo bamurebyeho mu maso habo ngo abantu bamurebye ntabwo hazongera kugira ipfuno. Nukuri nimba warabonye Yesu wa mubyeyi we, wa mugabo we, wa musore, wa mukobwa we, nimba warabonye Yesu atari wa wundi wumvanye
abandi ari Yesu wiboneye, ari we wiyumviye, ntabwo uzakorwa n'isoni, ntabwo uzagira ipfunwe, ntabwo uzamwara, abana bawe ntibazasabiriza, ntabwo uzambara ubusa, ntabwo oya, nimba waramubonye ntabwo uzagira ipfunwe, mu maso hawe ntihazagira ipfunwe, uzajya uhorana amashimwe, uzajya uhorana ubuhamya, uzajya uhorana amatangazo meza. Nimba uvuga uwo wabonye ntabwo uzagira ipfunwe muri uyu mujyi wa Kigali. Yobu aravuga ngo ibyawe najyaga mbyumvisha amatwi, ariko noneho muri kiriya gice rero ni igice Imana yari imaze kumusubiza ibyo yari yabuze byose. Mwabyumvise? Ni ukuvuga ngo Imana yari imubwiye ngo ishobora byose, nawe arayikiriza ngo nzi ko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe. Irangije ngo akimara gusabira abanzi be, akimara kubasabira imbabazi no kwizera, iyo yizeye ngo Imana irangije iramwunamura, imukubira kabiri ibyo yari yahombye. Yari yapfushije abana benshi 7 hari, inka ze zari zanyazwe, inzu ze zasenyutse, yarwaye umubiri watonyotse, ari kwishimisha ibyo. Imana imukiza umubiri, Imana imugarurira abana, Imana imugarurira ubutunzi, Imana arongera ariyubaka. Arangije aravuga ngo ibyawe nari narabyumvishije amatwi, ariko noneho amaso yanjye arabyibone. Nicyo kineye kwizinura, nicyo gitumye numva nanjye ubwanjye mpinze umushyitsi. Nimba utaramubona komeza usenge uzamubona, arahari, ajya yigaragaza. Yesu nashimwe. Yesu yasigiwe ibintu bitanu. Yesu yagiye icyambere kubwiriza abakene. Yavuze ngo umwuka w'Uwiteka ari kuri jye, yansigiye amavuta ngo kugira ngo mbwirize abakene ubutumwa bwiza. Nimba ari abantu bagowe, nimba ari abantu bateraganwa, ni abakene. Abakene burya ni abantu basuzugurwa. Abakene barasuzugurwa, abakene bitwa amazina, abakene barasunikwa. Yewe no mu bukwe ntugire ngo biyarurira nk'abandi, no mu birori ntugire ngo bicara aho abandi bicara. Yewe abakene bari barahawe akato, abakene basaga nk'ababembe, bakakeka ko nabo baba ari ababembe, bigatuma n'ababumva bafite ipfunwe. Ariko Yesu aje aravuga ngo amavuta mfite nayo kubwiriza abakene ubutumwa bwiza, nkababwira ngo nimuhumure, nimukomere. Nanjye arababwira ati ndabakunda abana banjye. Abakene, jewe ubukene ndabuzi, n'abakene ndabazi, ko ndi mu bantu bakennye, navukiye mu bakene, tutanagira na tuwarete. Niyo twagerageza gucukura igahita yuzura, kubera ko kugeza igihe mbese isuku iwacu yakorwaga n'ingurube. Tuwarete ari insina, umukene tuwarete ari insina, umukozi w'isuku ari ingurube. Turyamana n'ihene, turyamana n'ingurube, turyamana n'intama n'inkoko. Iguteye umugeri nawe ukawutera indi. Tuba mu nzu y'ibyatsi, twisasira ibyatsi, twiyorosa ibyatsi, turya ibyatsi, twambaye ibyatsi. Mbese ubuzima bwacu ari ibyatsi. No kurya tukabihingira, tukabicira ibyatsi, tukabitwarira inkwi, tukikorera amayoga y'abantu kugira ngo baduhe imvuzo n'imbetezi. Yesu rero aravuga ngo amavuta yanjye nayo kubwiriza abakene ubutumwa bwiza, ngo nayo kubohora ibisenzegeri. Nari igisenzegeri kiba ibitoki, kiba ibijumba, kiba amatungo, kiba amafaranga, gitera deduwa, kiba mwibonekerwa, kishwe n'itabi, kishwe n'inzoga, kishwe n'amahane. Ndi igisenzegeri, naje i Kigali ntorotse gereza. Kandi nuriye urugo rwa gereza, umupolisi warundinze yari afite imbunda. Ndashima Yesu ko uwo mupolisi atambonye ngo ampanure mu kirere ankubise imbunda. Ishyamba nanyuzemo niryo munsi ya gereza, iyo bambona bari kunkurikiza amasasu bakanyica. Yandinze ndi n'umunyabyaha.
hari uwaririmbye ngo nimubana ndirima cyane nimukabyibazeho. Sinzi kuririmba ubundi na ziriya nuko ari izimana yampaye, ubundi jewe twa tuntu bakoresha baririmba mu gafatwa sintuzi jewe. Hari ukuntu mbona abatumishi baririmba karirimbo nkabona mbese mwafashwe mwabakunze, nkavuga ni Imana kariya karirimbo nanjye nzagashora. Ntabyo nzi jewe, ntabyo nzi. Impano yanjye ni ugutanga ubuhamya no kuvuga ijambo ry'Imana no gukora amajeste nkajya nigira gutyo. Nimba ibi ngibi nabyo ubikunda, nabyo uzabinkundire. Nimba ukunda ubuhamya uzabunkundire, nimba ukunda ijambo uzarinkundire. Kuririmba nabyo uzabikundira abandi, jewe ntabwo mbizi. Haleluya rero. Ariko nabyo ndabizi, hari yindi ivuga ngo Yesu ni wowe musambonyemo amahoro nifuzaga, najyaga nyashaka sinyabone, ngasuhuza umutima iteka. None ni Yesu maza wenyine, harindi zina nemera, ubugingo n'umunezero biboneke. Najyaga njya kw'iriba ry'iyi si mfite inyota nyinshi cyane, nabangiye kunywa agakama ubwo nuko nkayabura nkiheba. None ni Yesu maza wenyine, ntarindi zina nemera, kuko ubugingo n'umunezero biboneke. Nyamara ndanagerageza, ntako umuntu aba atagize. Kubwiriza cyane, uwo ni wo murimo w'ubutambyi yasigiwe. Kubohora imbohe, nanjye nari imbohe ya Satani yarambohoye. Murimo wa gatatu ni uguhumura impumyi. Twari impumyi zirandatwa n'izindi impumyi, twirwaga tugwa mu nzobo za gereza no mu nkoni z'uburyo butandukanye, n'indwara z'uburyo butandukanye. Izo ni inzobo twabaga turimo. Kane, gukiza ibisenzegeri nabivuze. Gatanu, no gutangaza umwaka w'imbabazi. Abantu bagiriwe imbabazi na Yesu mumukomere mu mashyi. Nibyo yasigiwe. Muzabisoma muri Yesaya 61. Muzabisome muzabyumva. Niwe wabitangaje. Arabitangaza mu Bayuda no mu batambyi. Arababwira ngo nijye mutambyi wasigiwe gukora iyi mirimo, umwuka w'Umwami Imana ari kuri jye, ngo yansize kugira ngo nkore iyi mirimo ari iyo ngiyo maze kubabwira. Imana ishimwe cyane. Hari ibintu rero bigera kuri 5 by'ingenzi byazanye Yesu. Icyambere, yaje guhuza Imana n'abantu. Yesu niwe waduhuje n'Imana. Bwana asifiwe sana. Kabiri, yaje kubera icyitegererezo mu birebana no gukora iby'Imana ishaka. Yaje kutubera exemplaire, yaje kutubera icyitegererezo mu gukora iby'Imana ishaka. Gatatu, yaje kutubera umucunguzi. Yemera gupfa ku musaraba. Kane, yaje kwerekana ishusho y'Imana idapfa. Yesu ni Imana 100%, akaba ari n'umuntu 100%. Gatanu, yaje kumaraho imirimo ya Satani. Nimba imirimo ya Satani itaragushiramo, ntabwo uramumenya neza. Bwana sifuwe sana. Yesu rero yarigaragaje, twaramubonye. Urebye muri Bibiliya abantu bamubonye banavuze, mwebwe nimwakongera kuvuga.
ariko nawe jya ugerageza ibyawe. Nubwo Bibiliya itandikwa, ariko byibuze bandika amajenda n'utundi dutabo bavuga imirimo Imana yagukoreye, ukuntu nawe wamubonye. Hari umuntu wamubonye yigaragarije icyambere, yigaragaje mu bukwe bw'Ikana, abantu nibaseba mu bukwe. N'uyu munsi wa none ari kirefera kuri buriya bukwe, akora ubukwe agatabara abantu bajya bamubona mu bukwe bagahagarara ahangaha bashima Imana. Kabiri, Yesu yakijije umuntu wabaga mu irimbi, umuryango we waramuhebye, yicabaguza amabuye, barashyizeho icyapa ko nta muntu wemerewe kuhanyura, ngo ariko Yesu ari kumwe n'abigishwa be baramubwira ati aho hantu hari umuntu mubi, yatumara yatwica w'umusazi. Ngo arababwira ati nimuze tugende, kugira ngo yerekane agaciro k'umuntu utagihabwa agaciro n'abantu. Yesu yerekanye agaciro yaduhaye, abantu baradutaye baradufunze, ariko aradukiza. None uyu munsi turaba pastor, aduha agaciro. Arangije ngo ageze mu irimbi, undi nawe araza n'intosho n'amabuye, ariko uvirirana ngo yahoraga yikebeshaga amabuye. Yesu ngo arangije amutunga ikiganza, umuntu urimo abadayimoni arabwejagura, ngo duhuriye Yesu umwana w'Imana uze kutwica no kuturimbura, ngo tubabarire twigire muri ziriya ngurube. Ahita ababwira ati mujyemo. Ingurube 2,000 zari zifite ba nyirabyo, kwari kugira ngo yerekane agaciro k'umuntu umwe abantu bataye baretse, ko aruta ingurube 2,000. Naho abatarya ingurube ntibazajya barya n'amafi, batazirya ngo nuko zagiye mu nyanja, n'amafi ntibakayarye, nayo yari ingurube. Yesu rero yakijije ababembe 10. Umwe aza kumushima, arangira avuga ati ko mwakizwe muri 10 ukabuje wenyine abandi bari he? Wowe ugomba guhamya Yesu, wamenye abandi ibyo ntibikurebe, bazibarizwa ibyabo. Korera Yesu wawe. Nimba ibintu byananiranye, abantu batagitanga icya 10, abantu batakizinduka, abantu batagikiranuka, abantu batacyubaha abantu, wowe kora icyo Imana yagukijije, icyo Imana yaguhamagariye, wowe gikore utarebeye ku bandi bo mu minsi y'imperuka bagushijwe n'iminsi y'imperuka. Ko Bibiliya iravuga ngo kuko ubugome buzagwira, urukundo rwa benshi ruzakonja. Rero wowe ndagusengeye kugira ngo urukundo rwawe rwe gukonja, ukomeze imirimo y'Imana, ukomere mu bugome waba warakorewe rwose, wihangane. Yakijije rero, uwa nyuma yakijije ni umugore wari urwaye imugongo. Ava arangira avuga ati nubwo bitemewe, kuko umuntu wabaga afite ikimenyetso cy'amaraso ku mwenda cyangwa ku mubiri ntabwo yageragaho abantu bari, cyabaga ari ikizira. Arangira avuga ati aho kugira ngo mpfe umukiza yaje mu bantu, ndagenda nomboke mukoreho, ni hahandi n'urupfu na rupfu wenda bahansinde bansinde imbere ye. Ngo aromboka aturuka inyuma, ngo akora ku ncunda z'imyenda ye. Yesu ngo yumva umugongo uragudutse, ngo ahita ahindukira aravuga ati sinzi umuntu nkozeho. Undi nawe akajya mukwepa, ariko hano hari umuntu ari gukwepera, hano hari umuntu nkozeho. Ati hari umuntu, akakomeza mukwepa. Ngo abonye amuhagaze hejuru, amubonye amugezeho ati ni jyewe, mwami Yesu, nari narashize, kandi numvise cya cyago cyahise gikira, mbabarira ntunteze abantu. Arangije aramubwira ati mwana wanjye, kwizera kwawe kuragukijije. Abamubonye bo ni benshi, ba Lazaro baramubonye, n'abavandimwe be ba Zakayo, ba Dawidi baramubonye, ba Sawuli baramubonye, ba Pawulo baramubonye. Abamubonye ni benshi. Aba hano mu cyaha hafi muvuze isi yashira, isi yashira. Umushumba ababwiye ukuntu yamubonye, andekeraho hari irindi teraniro. Ariko Yesu se wamuvuga ubundi ukazarangira? Iyo ndangije kumuvuga niho numva bitobotse, yitwa ko ndangije, biradudubiza nk'ubu biraje, nk'ubu umeze nk'utangiye. Ye baba we, nk'ubu ndumva ibintu. Nigeze kurwaza abana 4 hano kuri plateau, 4 bose nibo mfite, barwarira icyarimwe, bararemba, bava ku mashuri, umwe yiga Butare, undi yiga Ishyorongi, undi yiga Bugesera, undi yiga Ikeza, bose barwarira icyarimwe, barahumanirijwe hamwe, bose baza baruka. Nkodesha tuwarete Nyabugogo, bakodesheje amavatiri ari ukuyishyura, bose mbona yuko mpfushije abana 4. Ndangije ndasenga, ni mwami Yesu,
mbabarira nongere nkubone, narakubonye ariko ngera unyiyereke. Bakirira icyarimwe basubira ku ishuri icyarimwe. Muri icyo cyumweru inzu iragwa. Ndavuga ni Yesu, ndongeye ndasebye. Yarayeguye ashiramo n'amakaro narangete. Namuvuga se nkarangiza. Imodoka ikubita umwana wanjye w'umurerezi, iramukubita kuri merezi, irakubita ajya mu kiraro, agaruka yikubita kuri kapo, aragenda yikubita muri kaburimbo, imodoka imunyura hejuru. Cyari ikimodoka kirekire kimunyura hejuru n'icyamumena umutwe. Baza abamotari birukanka, umwana wawe arapfuye, tuzi uko umuntu upfuye amera. Yasadutse umutwe, yagihise apfa. Ndirukanka njya mu rusengero, abagore barambwira ngo kuko wankoreye ngo umwana wawe ndamugaruye. Njya se hashika nzi yuko mfite ijwi yuko agarutse, ariko abantu n'abashoferi bambwira ko yapfuye. Ndangije mbwira abaganga ni nubwo hari abitemerewe kuhagera, mu mbabarire mpagere basi nsezere ku mwana wanjye bwa nyuma. Mpageze nkurikirana ryajwi numvise ko imugaruye, ndavuga nti nanjye mfite impano yo gusengera abarwayi, reka nanjye musengere mu izina rya Yesu. Mana wavuze gutya na gutya, nkiriza umwana, sinshaka umwana. Ubu ngubu yiga muri university, yiga mu wa mbere muri university, kandi n'umwana w'umuhanga mwiza cyane usa na se. Impanuka nta kibazo, bampaye n'udufaranga dukeya. Naramubonye, nabonye Yesu. Hari umuntu ushaka kumubona hatinze? Mwebwe ntimwamubonye se? Kwiseta ntiwamubonye? Uri kubyara uvuye mu rugendo mu ndege ntiwamubonye? Uri mu gikamyo mu modoka gitongoka ntiwamubonye? Yewe wampfubyi we, wasigaye uri wenyine ntiwamubonye? Wa mupfakazi wasigaranye utwana tw'incuke ntiwamubonye? Wa mushomeri we, aho umaze kugera urwego ugezeho ntiwamubonye? Yewe mwadawa, ntabwo wamubonye igihe umugabo wawe yari yasaze byarangiye, Imana ikaba yaramukugaruriye. Ntabwo wamubonye igihe bari bagukatiye imyaka 25, Imana ikabitesha agaciro, wakaba warahindutse umwere, wari umazemo iminsi by'umweru 2. Ubwo ukuntu wamubonye ubivuze wagira ngo isi ntiyashira. Abantu ba mbere bashaka ko bamubona bamwakira, ntabamwakira nabo akavuga ati nanjye ndakizwa, nabaguye ati nanjye ndabyuka, ndashaka kugendana na Yesu muri be bisigaye. Abo barambura ibiganza nimba bahari mbanze mbasengera, sige bageze kuri level ishimishije, ku rwego Imana izajya igenda ibakubira imigisha. Nimba uhari ukabushaka kwakira Yesu cyangwa waraguye, haracyariho ibyiringiro yuko igiti gitemwe cyongera kigashibuka. Rambura ikiganza, gira vuba, minota yaje, Imana iguha umugisha. Nawe rambura, nawe Imana iguha umugisha mwene data. Erega nawe Imana iguha umugisha. Nundi ese ko hari kurambura abasore gusa? Nawe Imana iguha umugisha mushiki wanjye hano hagati nawe. Yego, nawe Imana iguha umugisha. Nawe rambura nta kibazo, nta mategeko abihana, ni umugisha uba wakira. Rambura nawe, nyosha mukono, muhaguruke hanyuma umushumba basengere. Muhaguruke mwebwe mwarambuye ibiganza, nababonye nahari inyuma, muhaguruke muze hano mwebwe. Ndangiza gusengera abangaba mugeze hano, ngiye gusengera abamubonye basabira imbaraga kugira ngo yongera abire abagarukeho bwa kabiri. Sibyo, yongera abagarukeho, haraba gikabakaba. Noneho mumubone. Hariho n'abataramubona bacungira ku gakiza gusa, ariko bashaka kongera kumubona bwa kabiri. Muhaguruke namwe basengera abangaba, nabakizwa abashaka kumubona mu mbaraga zindi, mu bundi bushobozi, mu bundi buryo, mu yindi mirimo, mu iterambere, mu gukira indwara, mu kugaburirwa, mu kambikwa. Abantu bashaka kumubona muri uyu mujyi wa Kigali, nimuhaguruke mbasengere. Uzajya uvuga ibyo wabonye, uvuga ibyo wumvise wamubonyeho, mu izina rya Yesu Kristo. Mbere imbaraga abantu bahagurutse, bongera ubagarukeho. Aba bagabo n'abasore n'abakobwa n'inkumi bose n'abana batoya bazi gusenga, bagarukeho. N'aba basaza, uyu muryango ongera uwiyereke mu izina rya Yesu. Fungura abantu
babo, kiza abantu babo indwara, kora imirimo n'ibitangaza, igaragaza nk'Imana. Zamura ubucuruzi bwabo, agura imbago zabo, ongera ubiyereke, kiza imibiri yabo, izi ndwara z'abadayimoni zihunge, iyi myuka mibi iceceke, wongera ubiyereke mu izina rya Yesu. Uru rwango ruhanagurike, babone ukuboko kw'Imana mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Mukomere Imana amashyi menshi cyane. Amen. Reka dusenge Imana, muzamure ibiganza dusubiremo amagambo avuga ngo Mwami Yesu, ndagushimiye kunzi, ikimenyetso cy'uko unzi nuko wandemye. Nubwo nagiye kure yawe nkakora ibyaha, ndagushimiye ko utandetse. Uyu munsi uvuganye n'umutima wanjye, unyemeje yuko ndi umunyabyaha, kandi koko ndiwe. Nanjye mfashe icyemezo, nta gahato, nsezereye ibyaha mu buzima bwanjye. Iyi ndahiro nyirahiye ubwanjye, kandi nyirahiriye imbere y'Imana ishobora byose ko ntazasubira mu byaha ukundi. Mbyemeye mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Amen. Muzamure ibiganza. Ukoze igitangaza kuri aba bantu. Uyu musore ukoze igitangaza, uyu mukobwa ukoze igitangaza. Igitangaza cya mbere nicyo gukijije abantu ibyaha. Injira mu mutima wa buri muntu upfukamye aha, uhakuremo ibyaha, uhashyira amahoro, uhashyira ibyiringiro, uhashyira ubuzima. Abantu bakubonye mu buryo butandukanye, ariko aba bapfukamya by'umwihariko, buri wese amazina yose mu gitabo cy'urupfu uyandike mu gitabo cy'ubugingo. Bejesha amaraso yawe Kristo, ubahindure bashya, ubahindure bazima. Natwe tubatandukanyije n'ibyaha bakoraga, tubatuyeho kubaha Imana, tubatuyeho gukorera Imana. Aya mateka ni itariki y'umunsi ya gatandatu, buri wese n'ubu munsi w'isabukuru idasanzwe hagati ye n'Imana, yuko Imana imuzuye. Shimwa kubikoze, shimwa kubahaye amahoro mu mutima, shimwa kubahaye ibyishimo n'umunezero. Kandi ubwo wiyeretse abari bahagaze muri iri teraniro, nabo ukaba biyeretse ubahaye ibyaha n'ibyo batigeze babona, bibereke kuko uri Imana ishobora byose. Ubahindura amateka y'ubuzima babagamo, ubaha icyerekezo cy'ubuzima bari barabuze. Bibe gutyo kubw'izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.